Ugatangira kuvuga ibyo guhura n'amafaranga, amafaranga ibyo guhura n'ibibazo, wangegera amafaranga ukayakoresheje. Guma ibyo ngibyo, ntangira no kubigarura. Ujya ubona Amafaranga ufite yose amahoro. yampereye njye. Manza umbwira abandi bagabo bakoresha iki, ku buryo wowe udatekereza Ujya umbwire urebe abandi ikintu bagabo twakora badushyitse. tutavunitse, ngo tubanze twasara mu mutwe biki. Jya umbwire ngo abandi bagabo bandusha iki? Ruriya rugo Wowe abandi rwo kwa Dina, we n'umugabo we baracyari bato kuri twe. Twe turashaje, urumva tuzi ibyingo kubarusha. Bo baracyari bato, reba ukuntu babayeho neza. Zino ni ukwirirwa inzara zisa neza, zisa umweru. Usigaye ushaka kunzanaho amatwi manini. Amatwi manini. Imana Dina, njye naza tombora wacu. Urabizi. Utangiye kuzana nk'ibintu bya politiki. Urabizi, buriya urabizi, ubu njye nagukubise ukuntu wa urankubise, urankubise. Buriya Dina, uzi uwo ari we, uzi uwo ndi we. Njyewe kukubita? Ibintu nabyo urabizi. Uratinyutse. Ibintu nabyo urabizi. Uratinyutse. Amafaranga uba uri guhoneraho, uzahana abayavuye, uzahana abayavuye. Ndakare. Rakara, rakara, mwihokore, mwishwanyure, mwumene muri gatatu. Mbira ndakare nkwereke. Ndi kubireba ko ari umugabo bitewe n'umwitero. Mbega akagabo kazi kurwana k'akanya agasuzuguro. Ni ukubabona nyine bagendeye ko barani bo babi. Uriya mugabo. Bana ngo bakugira inama, ngo tugende batugira inama rero. Tuzagira ijambo, tubane mu mahoro. None nyine. Biragoye uyu munsi wanze tutari bukore, ndi kubona imibare isobanye. Aha n'ibindi byo wajyanyemo nimugoroba ntabwo byatuma duca ngo dukore. Ibiki bakujyanyemo? Naguhaye sha, hari ahantu wahabonye, hari ahandi uzi naho. Cyakoze yego, biriya bintu ntabwo ari byiza pe. Ibiki bitari byiza se? Reba ukuntu bari abakobwa rutangiye kubarangarira. Kurangarira abakobwa, kureba umuntu ni ukumurangarira. Arewe nuko bitangira. Inshuro imwe wambonye ndi kureba ku ruhande, niyo wavuga ngo ndetse kugira ngo ngende meze uku nguku, ntabwo utunuriye ibyiza. Utarebye babandi. Tujye tugenda meze gutya. Oya. Oya, tujye tugenda meze gutya, sibyo? Hari ikibazo? Ubwo imirimo yose nta bibazo, tuyikora meze gutya. Kurangarira abakobwa bambaye ubusa diridiri. Bambaye ubusa deredere. Wowe se ko wabarangariye uri n'umukobwa n'ingero kubura kurangara? Irari ryawe aho ryari rigeze nahabonye. Ntuzongere kunjyana mu kabari kameze kuriya. Njye njyeyo njyenyine. Ko madame. Niko. Wote kutarihanaguye bite? Buri ngo wabyuka. Abandi bagore baba babyutse bita ku bagabo, wowe uri bwo wabyuka. Bitaho mwese, wowe ubwo buvuzi tujya mu kazi. Ubone ngiye. Umwanya ni wa Mukamana, subize ko uyu munsi ndabayipfukiraga kuri ya mafaranga ndajya mu Ibaho iki? Ntabwo nabona imipfukire, urabizi. Ibyo babikubwiye byari. Se wa mugabo we, kuri iki gihe tujya mu rugo yampaye. Kutabimbwiye. Wige. Ibyo ni ibyawe byimenyeye. None se ubundi ibyo ngibyo ufite amafaranga, si ngombwa ngo mbaze ibintu byinshi? Amafaranga yanjye sinakujyana muri izo mfukire. Ubundi reka 75,000. Reka, ntabwo nzakora Yose amafaranga ufite ukeneye. 5000 byo kugura ipfukire ngo Ntayo. muturanye wanjye. Ntayo. Turanye iwawe. Amenye uko ubayeho hano. Urabona ko mbayeho, umva nkubwire, amafaranga igihe nshaka kugura Nta ipfukire. mafaranga ufite. Ahubwo nsange hari icyabonetse, ntabwo ndi butinde. Ndateka amabuye. Nta mafaranga ufite. Ndateka amabuye n'ibi byatsi uri kubona muri uyu muryango. Utabikuyeho. Yewe, nagiye. Ibyo by'imfukiye byo wowe ibimbwiye, nagiye. Wapi, oya, tujye dusohokera ahantu. Noneho ahubwo urebe ngo ariko reka nkubwire nyine, umuntu aba agomba kugera ahantu hose, akareba ibintu byose ukuntu bimeze, akanagira amakuru ku bintu byose bibera ahantu. Arewe. Ubu se wari uzi ko aho abakobwa babyina uko bavutse, bambaye uko bavutse? Dore abakobwa, dore abakobwa, naragenze ndabona ye nyabu. Yewe, ntabwo tuzongera kubarenganya ngo muduce inyuma. Dore Bande abakobwa. murenganya bande? Barenganya abandi ni bande baciye abandi inyuma? None gute wabona hari abakobwa kabiri gatatu? Aha, ubwo bupfura waba ufite bwarorera nanjye ko n'abarebaga bakantera irari. Yego, ntakubeshe, banteraga irari. Ukumva ushaka iki? Narebaga. Iyo umugabo agize irari ko yumva ashaka uwo mukobwa, nawe wumva uko bashaka. Navugaga nka kiriya wakimpereza, nakakubita urushi ku kibuno, nakakubita urushi gusa, yumva birahagije. Dore abakobwa. Mabukwe yibyariye agahungu. Oya we, ntabwo ushatse kuvuga ko n'umuhungu si, ntabwo Mbese n'umuhungu. niba ugirira irari bagenzi bawe Ari ahubwo abakobwa nawe. Ubundi hari icyo nzajya mfatamo. Ariko Imana ikunda abagabo. Njyewe ntabwo namwimukira, ugomba kumpereza Amafaranga uri amafaranga. kumbwira narayakoresha, byararangiye, nayakemuye utubazo twanjye nari mfite. Ngo? Ariko subiramo. Ayo mafaranga uri kumbwira nayakemuje ikibazo nari mfite. Ngo yakemuje ibibazo? Hanyuma warabimbwiye ibyo bibazo ugira tubana Ibibazo n'umugore byose, wawe? ibibazo byose nzabikubwira. Utabimbwira ubwo tugiye gufata amafaranga mba navunikiye kuriya, nkajya guhingira rubanda bakampa 200. Uwo kukunze nanjye yamvunye, aba yamvunye. Aya mabavu nikoreye ay'ubusa. Ujya wibuka yuko ku mafaranga nkorera, njye nyaguhereza ukayabika. None mba Niba nkoreye 2500, nkavuga ni naryo igihumbi cyatanu ngiye guhereza ukibike mu gihe ngo kugira ngo nizigame, ndebe ko ejo hanjye hazaba heza, basi ntandukane n'iyi mihepfo ya buri munsi, buri munsi, buri munsi. Warayambikije, nagize akabazo ndayakemuza, nayakemuje akabazo nahuye nako. Abagabo tuba tugenda mu nzira tugahura n'utubazo, aho uyafite ku mufuka ugahita ukemura ikibazo kikarangira. Ibyo by'ibibazo byawe ntacyo bimbwiye, ntunabimbwire. Nta bibazo wagize, ntabwo Ubwo wabimbwiye. ndi kubikubwira. Urugo ufite ingo zingahe? Ufite ingo zingahe ku buri? Nahaguze. Ibyo bibazo wagize siko ntabizi. Umva nkubwire, ayo mafaranga nyabona biri sérieux, tudashwana. Nutayabona. Nimba ushaka amahoro, Wowe nimba nutayabona. ushaka amahoro, mbona ayo mafaranga wa mugabo we. Yakoresheje. Ibyo zina byo uri, ariko mwagiye mugira nimwe ukinjira mu nzu ngo mahanga, ariko nsobanurire. Kandi uba usanga ko amafaranga nakoresheje ibibazo nahuye. Ntabwo ndi kubyumva rero, ibintu uri kumbwira ntabwo ndi kubisobanukirwa. Nigendeye ukaba ungaruka ubuyobozi, mpfukire, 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 ni ibiki uri kumbwira? Si koko, ibintu bizarangira ryari? Umuntu azabona amafaranga ari uko avunitse, abanze yiyuha Njye nyabona icyuya bitavunitse. Agira n'umugabo mubi uzi Nanjye kuyasesagura. nyabona. Nguki? Tuvuga si Ikinyarwanda se, mbona yavunikiye nanjye. Kabisa nawe wihereye ijisho, naherutse uri kungoza kurebayo, ahubwo nongera gushiduka nawe ibyiso byahezeyo. Yehova we! Amaso ararya indi kaburara koko. Nyine nka mena aya mafaranga natwe tuba tutazi ngo bimeze gute, uba ugomba kuyishima kuko isaha n'isaha nawe ushobora kuyabura. Yewe. So bizi se? Rero n'ubundi ugeze igihe, mu gihe utari kubona amafaranga n'ayo wari ufite mbere utarayishimiyemo cyane ko uba wanayabonye Utavunitse. utavunitse, utakobotse, utagize ute, utayishimiyemo se wayakoresha iki kindi? Kujya waje kwishimamo muri bariya bakobwa se? None se ubu ngubu uba ushaka umuntu ajye hejuru mu cyaro kureba abagikorera amafumbire? Hariya hariho utubari tw'abantuze tw'abarokore. Njye mu barokore se? Ukagenda, ariko bariya None se kamubaza bakumarira umva ikintu yawe. utari gutekereza, mu barokore fanta wanywa fanta zingahe? Niyo wanywa kabiri, icya mbere ni ukuba wasohotse. Wajya muri kariya kabari ugakonsoma 100,000. Mbese ubundi uyazigamye ukayasevinga, reka wibuke ko ejo hazaza uzaba ufite n'abana n'abandi ugomba. Umva nkubwire rero, ikiriho ni ukuvuga ngo ibyo kwitwa ngo umugore n'umugabo bigiye kuvaho. Nzajya nisevingira ku cyanjye giti, ntuzigere umenya amafaranga na sevinze, nawe wisevingire. Ariko uri kujya hehe? Tuza nkubwire, kwirirwa mpenye mu mirima ya rubanda ndi guhinga umugongo kanjye nkanabyukiramo. Igitiyo cyane ntabwo gisora, dore amabavu kumena mbere turabizi. Hanyuma wowe Imirimo nambe n'imirimo n'urandura akatsi kakazamuka, imizigo y'abantu ahangaha se nijya wogoshe nta narogoshe cyane, imizigo y'abaturage mba nikora kugira ngo ndebe ko igifu cyawe cyakuzura. Nkubaze, wanzanye ntari muzima, wanzanye nta ku mugongo. Urapfuye. Sigaye nta ku mugongo buri munsi mu gitondo, saa sita na nimugoroba, kubera kwirirwa ndi guhingira rubanda, bakampereza icyatanu, bakampereza 200, urukumva? Ni no gufata ikintu bisigaye nanjye umugongo waraturitse kubera isima kuvanga turabizi, ntamena akatsi urazamuka kazamuka. Ibyo birakureba. Leta ugeze Ibyo n'igihe. birakureba. Njyewe ikimbabaza ni uko n'amafaranga mvunikira guco ugenda ukayarya, sinzi n'ukuntu byagenze. Nuko byagenze, waya umenya aho yashize, nimba wayambikije wambikije ndayakoresha. Umuntu w'umugabo ubundi ugira ubwenge, eh? Wowe ugira ku cyo wayambikije. Izindi ngoko zibayeho neza. Zitavunika. N'izindi ngo- Nkabona umugore yiriwe yoza inzara, yiriwe agira ate. Ushobora koza inzara rero. Ushobora koza inzara. Nkabona bari kurya neza, tukarya ibijumba rimwe, kabiri, gatatu. Mwambi nibyo Uzi ibijumba kurya ibigori twabibonye. ukabirisha impungure? Tuba twabibonye, hari ababibonye. Nijoro Ishimwe twariye Imana. iki? Ibigori kubirisha impungure, mu izina ry'Imana. Hari n'ababibuze, hari n'ababibuze. Nyine ndakubaza, Ibyo ushima. kubera iki tujya tuvunitse gutya? Hano nawe ku isi nawe uzabaho. Kubera iki tujya Arya tuvunitse neza, gutya, tubanje kwiha icyuya, ariko abandi bakajya Ubundi kamubwire. bakajya batabanje kuvunika? Umva, wivunike uri kuvuga. Ubundi kamubwire, hano kuva ukiriho ntabwo uzarya wagetse akaguru kandi utavunitse. Ugomba kuvunika. Ntabwo uri Ukumva ko kumva uvunitse, ibintu ndi ukayarira ukuri ku byo Ntabwo uri kumva utasesa. ibintu ndi kuvuga. Wowe n'abandi bagabo bakurusha iki? Kwirihira amashuri. Abantu ugomba kurira amashuri, aya mafaranga twebwe none se kamubaza, iyo ubetinze, icya mbere, iyo ubetinze bakakurya, niyo waba ufite miliyoni birangira nayo uyibetinze igashira. Nta Niyo riba waba yashoye. ufite, niyo waba ufite isambu wayigurisha. Ntaribi warayashoye nyine. Niba wihaye gahunda yo kujya ukoresha 100,000, wabona babiriye ugahita urekeraho, ukazagaruka undi munsi, ukaba uzi ko hari ahantu ufite amafaranga, n'ubundi ugomba bakuriye uyafite ujya kuyaturumburayo. Rero ntiwagurishije telefone. Ariko uzi kugira bari abakobwa bacikana amafaranga. Narayigurishije nyine kugira ngo nshore mbetinda. Rero se nayo yajyanye muri bari abakobwa bameze kure ari abakobwa, mbabarire ma. Imaze kuribwa ukajya no kugurisha telefone, ni ukuvuga ngo ayo waba ufite yose, niba waraguze inzu bakakurya nonaha, saa 4 bikagera saa 4 bakuriye inzu, Ndabyumva. byagera saa 9 wayigurishije. Wayigurishije, byo ndabyumva. Rero amafaranga ukuyemo n'ubundi icyo wayakoza cyose uba uzongera ukayasheka. Bivuze iki? Kuramo amafaranga uyinezezemo, uyarye, nurangiza kuyarya wongere ubetinge, ubuzima bubi gutyo n'ubundi. Yareka ikibazo mfite cyo tubari nka turiya nuko nza mera nka Ese wa mugabo. Abakobwa si tuzasubirayo da, sizasubirayo. Tuzasubirayo. Ngaho zana, dore dore mu kanya ntuzera ababizi. Harakina iyihe ndirimbo? Ndakubaza, abandi bagabo bakurusha iki? Ntabwo utekereza, nta bwenge ufite. Uw'abandi bagore bakurusha iki? So ntabwo utekereza, nta bwenge ufite. Ni wowe mugabo ariko. Ibi byose uzabimigikaho, ubimigikaho. Nkawe mugabo mu rugo, niwowe ugomba gutekereza ikintu cyatuma urugo rutera imbere. Wabaye ubwuzuzanye. Habaye ubwuzuzanye. Wabaye ubwuzuzanye. Hanyuma rero umugabo Niba nakoze nawe ugomba gukora. Ni wowe mugabo ariko, ni wowe mugabo, ni Nawe wowe n'ikibazo mugabo. Amafaranga ndayakoresha. Urongera kuvuga ibyo guhura n'amafaranga, amafaranga ibyo guhura n'ibibazo, wangegera amafaranga ukayakoresha. Guma ibyo ngibyo, ntangira no kubigarura. Ujya Amafaranga unafata yose amazi. yampereye njye. Manza umbwira, abandi bagabo bakurusha iki ku buryo wowe udatekereza? Ibyo umbwire, Urebe abandi ikintu bagabo twakora barusha iki? tutavunitse, ngo tubanze twasara mu mutwe biki. Byambwiye ngo abandi bagabo bandusha iki? Ruriya rugo Abandi rwo kwa Dina, we n'umugabo we baracyari bato kuri twe. Twe turashaje, urumva tuzi iby'ingo kubarusha. Bo baracyari bato, reba ukuntu babayeho neza. Zino ni ukwirirwa inzara zisa neza, zisa umweru, ntazitaka. Ariko njyewe ndebera ukuntu inzara zisa. Reba njye ngirirwa mpejereje mu murima za rubanda kugira ngo mbone icyatoni cyo kurarira, nkararira ibijumba mu gihe w'umuceri ari kuwumena. Babarira umbwire. Ego. Uri umugabo, uri iki? Wajya Wamenya ubona- ibyo ugatekereza Basi nk'abandi cisha bagabo. make, cisha make tuganire, sibyo? Kishe maki ngo mbwire, ubu witwa umugabo mw'uru rugo? Witwa umugabo? None witwa iki? Wowe? Umugore. Ndafata umwanzuro, urashobora kwita umugore, ngiye mba umugabo. Ye. Niko bimeze. Shyira hano, nabonye za Madrid zanyu ziri bukine zimwe mu Irakina uyu munsi ko ndayasheta. Barayitsinda, Real barayitsinda. Baratsinda. Shyiraho ahubwo tuyigure Nawe uri gutsinda. umucantege, tuyigure gutsindwa. Si umugani ko basigaye baragatsinda cyane. Shyiraho tuyigure gutsinda. Ejo bundi yarampombeje ntahandi kurira. Uzongere. Kaze tuyigure gutsindwa, ubwo nyine nitsinda turaba duhiye. Aho ngo Real iratsindwa, sibyo? Sobanurira, uri umugabo cyangwa uri iki? Ni umugabo. Wowe? Ukaba umugore wanjye. Asike. Ase uwo Dina uvuga, urumva? Uwo Dina uvuga ko ariwe nyine ufite ubwenge, ngo n'umugabo we bumvikane, barica bagatekereza bakagira icyo gukora, bombi bafite ubwenge. Ariko weho ni ugusohoka ukankurikiza amagambo. Umva mubwire, byose bigirwamo uruhare n'umugabo. Umugabo mu rugo niwe ugomba kwicara agatekereza nk'umugabo, Si umugabo akavuga uti gusa, uru rugo si umugabo ruzatera imbere gute? Na Dina ubwe, uwo Dina wambwiye. Nawe aganiza umugabo we, bakareba ukuntu bari bubeho. Bana, wowe ibyo byose uri kubinshiraho, ukabinshiraho guhita byose uri kubinshiraho. Umva mubwire rero, sibyo? Niba udashoboye kwicara ngo utekereze nk'umuntu w'umugabo, urebe ikintu cyatuma urugo rwacu rutera imbere. Kuki watakwicara ngo urebe ko urugo rwacu rutera imbere? Nzarinda nasaza mba umukecuru. Nawe ukwiye nanjye Waba nzahita ibyo kurya ari uko mbajije najya guhereza mu mirima y'abandi. Wowe kuki itwo nazanye twose? Aho babyukiye ku mireti, hari n'ikijumba cyaraye mu ukuntu nkono. nsigaye ngana. Nta n'ubwo uba ureba ibyo, birakureba. None ibisigaye ni ibyo birya. Wanzanye Ni meze ibyo birya. gutya, wanzanye ngana ntya. None wari ungana ute? Yawe umaze kubyibuha. Ni ibiswi. Umva nkubwire ikiriho. None Nk'umuntu w'umugabo, utekereza ikintu cyatuma urugo rwacu rutera imbere. Ko nzindutse. Ndambiwe guhora mbona ibyo kurya ari uko mbanje niyiha icyuya. Nanjye ndambiwe gukorera Ndambiwe gukorera rubanda. Nanjye ndambiwe gukorera rubanda. Noneho aho bigeze. Oh, ubwo noneho twese turyame mu nzu, twicwe n'inzara, sibyo? Ikiba n'inzara guteze. Ubwo uzambwira nimba nzajya ibyo byanywa byawe byashukuye nk'urwiri. Ubwo wowe nta bwenge ufite, sinzi ibikuri n'umutwe. Aho kugira ngo ukuze ubwenge, wowe ukuze ubwanwa. Wowe ukuze iki none? Wowe ukuze iki? Ni amagambo gusa, ni Yakoze narebye muri uru amagambo. rugo ni Indi se birahura birahura n'iyihera n'iyihe? Iyo birahura ntikureba, pfa kuba ari yari wabiguze gutsindwa nta ribi. Nemeye nayiguze gutsindwa, ntongera kunyuzura zikoresha, ntongera kunyuzura ngo byambayeho narabibonye. Indi nzima twashyiraho, Barça nayo irakina none. Iyo Barça. Barça. Barça nayo ni ugutsindwa. Barça iratsinda. Barça ntabwo gutsindwa. Barça, ikipe yanjye ntabwo ijya itsindwa. Shyiraho Barça, Barça ni win. Shyiraho Ni win ya Barça. ugutsindwa, ni ugutsindwa Barça. Ifite ikihe kibazo? Njye nkubwira ko Barça iratsindwa. Iratsindwa se? Urayikinira? Iratsindwa nayo ni iya fake. Urayikinira wowe? Iriya kipe nayo nsigaye ndabona nta kigenda cyayo. Nta kigenda cyayo. Nta makuru. Ariko uyu muntu afite ubwenge. Waba ufite ba Raphinha, waba ufite ba Lamine Yamal. Lamine Yamal arabura ibitego bitatsinda muri uriya mukino. Hato natsindwa. Atsindwa si mu byino. Tubitege. Neza nawe ibiki? Tubitege. Utangiye guteka se? Dutege. Uje muri game ejo, utangiye kuntegeka amakipe dushyiraho nayo tudashyiraho. Dutege itsindwa. Mwarizamuye Barça, ashyiraho win, udashyiraho Ntayo win. ishyizeho. Byihorere. Ntabwo nkeneye ko ari Ntabwo ushaka amafaranga? Anyway. Wajya ugabanya ubucuruzi. Mukanzamo kanyuze gutsindwa, utawe kunzana aho uburindagizi. Inde si inde? Buri gihe ntidutsinda ngo ari uko wowe wabihinduye. Wagiye wumva wa mugabo. Shyiraho Barça, ngashyiraho Wagiye Barça. wumva ibyo Byihorere. nkubwiye. Nanga abagore. Ni njyewe utekereza ibintu bizima, ariko wowe Ibi wowe ibi icyo uzi ni ugusesagura. Gusesagura iki? None niba narahuye n'akabazo nkayakemura, mbona wasesagura nk'uko nawe nakubitsa ukajya hariya ku muhanda, ko ari ibyo uzana. Ariko mbese ko Ndakubwira ngo ziba. Nzibe, nzibe. Ziba, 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 uzibe. Kuki ndi kukubwira amakosa yawe ukanzibya? Amakosa yanjye? Umva nkubwire. Umbwira icyo ariko. Njyewe umva nkubwire. Mbwira, ndi kumva. Utarambwira ukuntu urugo rwacu rwatera imbere tutarinze twavunika, urukumva? Wowe kuki utambwira ku buryo twabikora bigatera imbere ariko? Ntabwo nk'urugero, umugabo wa Dina ni umuturanyi wawe, ntabwo ari umuntu wo mu mahanga ngo bizagusaba gutega ngo ugire ute. Uramuzi ukuntu babayeho, urukumva? Wowe ushaka kugendana nawe. Bafite ukuntu akoresha mu mutwe agatera imbere. Naguha nk'urugero, amafaranga wari ubitse, Okay, twari twarasevinze, iyo ukomeza kuyabika, niba ukoresha mu mutwe, kuko mbura umugabo nyuma y'amezi 5 cyangwa 7 yari kuba yariyongeye. Dina si umwana kuri wowe. Ni umwana kuri njye. None, Si nakubwira guta abana bangana kuriya batoya baturusha ubwenge. Bitekerezeho nyine, bitekerezeho. Ikibazo ni ukujya gusa. None bisigaye ndabirya umara zindutse njya ku ndege, njya gushaka ikiraka ko uri buze kubaho ukari Baramubwira buri ibi byango nabipfura biri sérieux. Bipfura. Wajya utekereza Bipfura. ukagira ubwenge nk'abandi bagabo. None ntabwo ni mfite se? Ibi bicucu. Uyu mugabo ni gatiki, umugore wawe ni igicucu, urandeba ukabona ndi igicucu njyewe. Nese ndi kukubwira ibintu bizima dushyiraho bikaduha amafaranga. Gusa kuki wavuze iyanjye ngatsindwa nkabyumva, kuko wajya ushyira mu gaciro? Ko turi kugendera ku mirari, turi kugendera ku marangamutima. Ntabwo ari amarangamutima, iyi kipe isigaye ari iya fake. Iyi isigaye ari iya fake? Barasa ngo ni iya fake. Ni iya fake. Buriya ndi kukureba nkabona izina ry'Imana ntera. Watuma ibi bintu mbivamo. Wabivamo se ugasubira iwanyu? Watuma mbivamo ngasubira iwacu. Kandi bakora ntituzi uko barya, bakobotse, bavunitse. Si uko urugiye kwinga ugashugashugashu ukaza uri kurya yo nakoreye. Ubundi wowe utsinda kangahe? Uhora urashya gusa ngo ni uko ukunda ikipe. Njye ndi kukubwira nti iratsindwa. Utangiye kujya unzamukana se? Utangiye kujya unzamukana nabyo? Kuzamuka. Mbimenye. Nka kuzamukana saa yajya No gutunze. kunshingana amajosi. Saa nabyo yajya mbimenye. gutunze. Wagiye wumva ibyo nkubwira. Hari ikintu cyo gutekereza. Ibeshe. Hari ikintu cyo gutekereza. Ibeshe. Umuntu Ibeshe urwo rutoki urukozeho. Ngo yarahaze yimena inda. Ibeshe urwo rutoki urunkozeho, urunkozeho, urunkozeho. We, uri gukozaho urutoki uramuzi. Nakubwiye nti iratsindwa, urabyemera nturabyemera? Njye narabipfura ariko ntari imikino, njye Yaba narakaye. Nta bwenge mfite, kiba narakuzanye muri uru rugo. Waranzanye se umajije? Rero gukomeza kubaho njyenyine. Umiki, umiki. Wowe iki? Umva nkubwire rero. Iki gifu cyawe kijyamo ubusa se? Umva nkubwire. Uri kurya uri Uri umugabo mugenzi we, ukumva? Reka dufate urugendo, umugisha inama cyo nyine akubwire. Nawe, Akubwire nawe impamvu nakubwire, nawe ukuntu bigenda kugira ngo we Azi kutari ajye buri kuntega amatwi. munsi atarinze kuvunika ngo ajye gukorera Ntega rubanda. amatwi. Nawe Dina ni umwana kuri wowe, umuganirize ko akugira inama y'uburyo ki. Ese nkawe nk'umugabo kuki utajyayo? Usigaye ushaka ngo nzamukana wowe. Kanze ndambike hano, umva rero nkubwire. Niba wumva Umwana ukaba imbere se nyine niba utakana ntukajya umenyera. Uratinyutse? Nagutumura nkagusubiza iwanyu ngashaka abandi. Uratinyutse, uratinyutse wowe. Dina, Uratinyutse? Dina, ni njye usigaye ushaka kumenyera. Uratinyutse? Nuza kuki utari kujya Nawe kureba? kuki utajyayo? Kukunyohereza njyanye nawe, kutari kujya kwa Dina ndikukohereza nawe. So ushaka kugira urugo nabwo ubwacu urugero rumere nk'uko ko ba Dina se, nawe ujya kureba Dina. Nuvayo nanjye Umva nzajya. nkubwire ikizima, umva nkubwire ikizima. Eh, ngambwire. Reka dukenyere tugende. Ujye he? Tujyane. Ihe? Kwa Dina. Muri rugo rw'abandi? Se kuri ko hatiye. Eh, ngaho tugiye. Urumva? Icyo kintu Tugende, urumva? Mhm. Tubagishe inama, batubwire ukuntu bimeze, ukuntu bigenda. Ariko nkawe nk'umugabo nubwo Ariko udakuye aho tugabanya isoni. urusaku, tugabanya urusaku. Uzi ko kuvuga ngo N'ubu idakuye imisoro. Irahungabanya yo mu matwi. Tugabanya urusaku. Nawe uvaneyo isomo. Njye uzavanayo isomo njyenyine. Usigaye ushaka kunzanaho amatwi manini. Amatwi manini. Dina, Dina, njye nazakutombora wacu. Urahuze. Utangiye kuzana ibintu bya politiki. Urahuze buriya, urahuze ubuze njye namukubise ukuntu waba urankubise, urankubise. Urazi nawe nzi uzi uwo ari we, uzi uwo ndi we, njyewe kukubita. Uratinyutse? Ibi ni gushyira Uratinyutse? Amafaranga uba uri guhoneraho uzahana abayakuye, uzahana abayakuye. Ndakare. Rakara, rakara, mwihongore, mwishwanyure, mwumene mwirata. Mbira ndakare nkwereke. Hano ugiye kunyereka ngo bakugire inama, bariya nabo bari kugondagurana kuri. Reka nirebere igihe match ariko. Maci bariya muri kumwe ngo batugire inama. Kakagura noneho bakameze. Reba bari bakishe bakava bakavanye muri ngoto bari bayikuyemo. Bariya ni muri kumwe ngo tugende batugire inama ngo babayeho neza, bagize Uziko uziko munize. Ahubwo tugende ujye ku meza igituyo cyane ngende njye Abakire si babayeho neza, bararwana, babuze ikisi ko kirenze kuba bari zifite bamwishe nubwo batahazi. Za mayoneze z'ibiki byose. Izo bazimenye ute? Nimba ari na bya beca ibyo byose. Umva tugende ujye ku meza igituyo cyane nigendere. Reba, ariko uwo mugabo ntabwo uri kubona. Ndi kubureba ko ari umugabo uteba mwitana. Mbega akagabo kazi kubona kakanya agasuzuguro. Ni ukubabona nyine bagendeye ko barani bo babi. Uriya mugabo. Bana ngo bari kugira inama ngo tugende batugire inama rero. Tuzagira ijambo tubane mu mahoro. None nyine nabikubwira ukazamura umunwa, kandi kukubwira umunwa wawe ugabanya ukabyanga. Mbese se tugiye ko barwana bakabona amafaranga ndetse dusanzwe. Rero ushobora kuba ufite amafaranga ariko muhora mugundagura, umwami utayafite mubayeho neza. Ibyo ntusinzi niba ubizi. Wari wumva se se bariya wari ukunyereka b'inanga kugira ngo tugende batugire inama. Narumva tugendere Tugende umugabo. ujye kumera igitondo nigende urabona ibintu byinshi. Twigende batagira ubwo rero umutungo ngo naremba.